impunzi twakize turuka muri Libya kugeza uyu munsi tumaze kwakira abantu bagera kuri 336 bavuye muri bariye bari muri mu nkambi zo muri Libya ariko bari baragiye baturuka mu bihugu bitandukanye bya Afrika bafite gahunda yo kwambuka bajya ku mugabane w'i Burayi abo twabarakiwe mu byiciro bitandukanye nabo bafite uburyo bagenewe bakirwa iyo gahunda nayo iracyakomeza igihugu cya Norway cyavuze ko gishobora cyiteguye kubaza cyangwa kwakira abageze kuri 500 kandi na Sweden mu kwezi gushize mu kwezi kwa Ukuboza 2019 yakiriye 7 bamaze kugenda abandi baracyategereje ariko Norway yemeye ko ishobora gutwaramo 500.